Mwavura mwe dutaramye, reka mbabwira amazina y'inka. Nigaze kuzimura bugorobye hagati ya Bweramvura na Gisozi, ahandi Karurumi teganye na Giheka, aho ni mu nkengero ya Nyarugenge ni hambavu ya Kigarama, hagati ya Nadete na Gatabazi, mpaguziye famiye zigama inkusi zikabamwe imanzi ihori zimenera, iyo nka nayihawe na Nzobe Yera. Nigigitanga menerevare n'inzira y'abishyuzi ikayifunga, telefone ya banki ikayibuza rezo, ikabuza umukecuru kurira moto, nagikanira kurunguruka mu kabari. Igitanga n'umusanzu mu Banyarwanda by'umwihariko umuryango wa Rugaramanywa, kandi sinakwibagirwa Mucocora aho ndi nkundwa akazi kwa Runyoni. Inka zicana mu mazu umuriro ukaka, akandi zikimukana ibihiye zitabanje gucumbetsa. Reka mbabwira amazina yazo cyane, ngiye kwinjira mu Nyambo mboneye ninjire mu mahamba. Mbega isugi we, isugi yabyaye Rusugira, mbonye isagambye nyita inkusi, zabihembe by'ibidudu, zabizuru by'ibivuba, zirabyara nanjye ngaheka. Bahamagaje abazi kwita amazina y'inka ngo baze duhurire mu rukari cyane munsi izuba gikenda kenda, ababyeyi berekeye amaziko amariza y'inka atanguranwa gutaha. Haje umucankamba warukatsa, haza umucabagome warugomera, haza umutikura ntambara warucuranya, haza imanzi yo mu bataganya bagira n'abagege bafata intwaro, mpumura atanga inama ati mugere n'umubega wo kwa Makara, mugwire abashize irungu maze duhurire mu gikari, duhurire mu rukari tujye kwita amazina y'inka. Maze hasa abasinga n'abagerangabo kibikivange cyo mu Bagesera, haza Gisinde na Nyakibanda na Rucyaba na Nyarusobe n'abashakamba n'abasharangabo n'abahindiro n'abagenzi n'abandi ntabasha kurondora. Dutangira bugorobye cyane munsi kizuba gikenda kenda, ababyeyi berekeye amaziko, duhangana inkera ijoro rirakura, igicuku gicagase turajorwa, umuseke utambitse turasohoka, maze umwanya wa mbere ndawugabana nsohoka nitwa Ruhare rwa Shema ngo ntibituguye hejuru byo kuturusha. Burya uvuga amazina y'inka udashakisha ko iryo ari impano wahawe na nyir'ibiremwa. Nanjye nkomeza kogeza Rudahinyuka Ruhana Mirinda ziha ubukombe senda shonga ziha Rusugira raziheta nturo wa nyiri imigabo murindura ryana muri Nyaruguru zijya gusezera Semugesha. Ati mu rukaranganye igabo neza, amahembe zirakinga mu bwa Karinda, nawe akomeza kuzimura bugorobye. Abanyabuganza bazana no kuzira, abanyamutara bazana no kuzitaka mu kari, bazibonye bazita ibikaka, bati ntitwataha nk'abanyamahanga tutazisigiye amahamba, nibwo twese rurarwa nawe za rudakomerwa yakomeje. Iyo bavuga imyato n'umugeni wa Ndahiro, ntiburiza imano y'izigicebe, ntiyakora inyana igicuri nk'abayicumuriye, dore abakobwa zabagize umurimba, abahungu zibagira imitako, abatambuzi bagira imitari, zikarara kwiriba nanjye nkarara ku myugariro. Ndarikunda ko zikamwa n'abana igicuku cyari imbana zikazagomba abagabo. Abigisaka bazisanganiza ibisabo, zihabwa impundu na mpeza mihogo, bazihiga igicaniro zirataha, mugabo ihaza muganira kina zanzu uwo mugajyo zibwira uwo mugabo ngo nimukabukirizo nyange zisanga inyambi Nyanza, aho inyana zishyamba mu ngoranye n'ingoma amahembe akazarinda amena ikiraro, ibyo birarashyamba bitaraza amata umushumba, aho abana basoma inshyushyu itagira inshyuro bagasoma amata akuzura amatama, ngo ibyo nimubyihorera ayo mateka tuzayabaza Mucocora asobanurwa na Nyarubisaho nisanze ndimo basanga kwa bakazindu na Nyamuberwa. Aho amashasha akirana ntarwane, imfizi zikivugira kubusha kwa banyina nkuru inzara mu bantu, abisaba byirirwa binihira bigacurwa n'abarambije abarambe bagataha. Ndazizi mu mpinga ya Bugoyi mu mataba ya Buhoma mu marembo ya Mutura, niho zasanze umugoma wambaye umugoma, iri mutera mu musosi soni ziramukora amaraso akwira igisiza, izuba ry'agasusuruko rivuye ntirya mu maribeho. Imbere abagabo ikomeza kumutwara ku isonga, ari mucinya ari mucikira mira ritera ntiryatiganda rikabuye ntiryatingusha imituku n'imitumbi bitinda mu iteme. Inkoroni nkongoro zihaga amafunguro, ibikona bihaca ikiraro kugira ngo bikomeze birere iyo nkaba. Iyo kakika wimenege yaje gutaha kuri ndoranye hahandi Rugeramanywa yubatse urugerero mu mirambi itarambirana mu mataba adahezwa amaso, mu rwogerezo rw'ibyansi, mu rukiniro rw'inshuke kwa se wa Diyonizi, aho zitaha zikavumera akazimpundu burumbuka akaziga icaniro kari wabo kamenda agatega umubiri. Ate zimjire ntizikanga ikinyago, naho nawe umunyage sinashakira indamo mu ndago nka bya bisambo byo bisahiranda, aho indangamirwa yarandemeye mu ishyamba, ishyaka ryari kambyara ishumba, ishusho yazo ntitse kuzasibangana mu isambu ya bene bigira Imana ndabarahiye. Umushi yiringiye yibeshya yiringira kuzazungura inkungu. Ntiyarazi ko azakwitwa n'inkuba yakusa impinga ibyaye rwambabuka inka zisubira beneze. Mwamfasha tukaririmba uruhebuza, tukabyina urushakamba, tugasekura umenesha. Izuba rikibirindira mu bicu tukiririmba rucure. Kazi baririmbira nta bigonya twazihawe na nyir'ibiremwa. Murakagira inka bavandimwe nshuti zanjye. Hari aho twavugaga tuti zicana mu mazi umuriro ukaka, bisobanuye muri aya magambo bitya biti: gucana mu mazi umuriro ukaka ni uko zikurengera ugeze ahamanuka. Ushobora kugira amafaranga kuri banki ukagira 5,000,000, ariko bikaba ngombwa ko bakubwira bati nyuma y'isaha imwe usabwe gutanga 2,000,000, nutarizibona ijuru rirakugwira. Ushobora kujya kuri banki ugasanga ibyuma byapfuye. Ushobora kujya kuri banki ugasanga ugusingira ntawe, ariko uhamagaye, ndatanga urugero nka hariya Nyabugogo, uhamagara uti mfite inka nagurishaga 1,000,000 ariko ndashaka umpa 250 ndagurisha inka 10. Ako kanya ni nko guhumbya kwijisho, bakaba bahageze, amafaranga ukayatanga, ukazasigara ukora ibindi, ariko ijuru ritakugwiriye. Nguko uko zicana mu mazi umuriro ukaka. Ikindi kumwe wumva tuvuga ngo zimukana ibihiye zitabanje gucumbetsa nangwa se gucana imbabura. Ntabwo ushobora kwimura inka ngo uburare, tushobora kwimura inka ngo ubure igihango mu nzira. Ahazitiye urahaziturura ukatanga inyana yazo zigatambuka. Waba nta byo kurya ufite ukazikamira aho ucyuriye kuri ako gasozi, bakaguha ibyo kurya. Batanabiguha, ushobora kunywa amata imyaka 5 kandi utarapfa. Ibinyobwa rero biriho ku isi amatara biruta, nicyo gituma inka ari ingenzi mu bintu by'amatungo abaho ku isi. Inka ni ingenzi. Rero twavuga iby'inka bwacya bukira. Inka zikagira ubwishingizi. Uti buteye bute? Niba zicukije inyana 20, urazitanga usigarana inyana 10, izindi 10 zikwize mu bantu. Iyo wapfushije inka bose barakubyutsa. Ngubwo ubwishingizi bw'inka zacu, agaciro kazo. Niyo mpamvu niyo wagira umukobwa mwiza usute, ntabwo wagenda ngo ujye kumukwa etage. Niyo utanze amafaranga babyita inka. Niyo wagira umukobwa mwiza uteye neza nka babandi jya nuva ngo ni ba miss, ntabwo wamukwa V8. Ibyo ukoye byose banabyitirira inka. Inka ni ingenzi, inka ni iz'igikundiro, inka ni iz'umuco w'Abanyarwanda. Niyo mpamvu iyo umuntu agukunda arakubwira ngo urakabyara wabyaje inka. Iyo wabyaje inka rero ni ukuvuga ngo uruhembo we nka yabyaye irahemba umubyeyi. Umwana iyo abuze nyina ari uruhinja, inka iramwonsa ikazamucutsa. Bityo rero inka ni iby'igikundiro, ni iby'agaciro. Gukunda inka, hari indirimbo njya numva ngo bavuga ngo udakunda inka ninde, undi akita umwana we ngo ntakiruta inka. Inyambo n'izindi zisanzwe, izi inyambo zamurikwaga ibwami, zikamurikirwa, zikabyukurikizwa umwami, maze bakaziririmbira zikabira neza. Wumvise ukuntu zari ziri kunihura amajwi mu kanya, zikabira neza, zikagaragara neza, bakazambika imitako nka kuri yureba, maze zagera imbere y'umwami zibyukurutse. Hakabaho abisi b'amazina, hakabaho n'abatahira, hakaba umutahira mukuru, hakaba umwisi w'amazina, yemwe hakaba n'umurenzamase. Ubwo rero naho ziriya zindi zisanzwe nizishakirwa mu mukamo, ni inyungu bijyanye zirakamwa, zigakamwa menshi ariko zigakamwa make aryoshye, ariko no mu kuzireba ugasanga ari inyambo ziteye hamwe, maze nabo bazireba ukagira imbabazi, ndetse wazireba ukaba utakura ibirenge ukazitegereza, izuba rikibirindura mu bicu amatsiko atarashira. Ariko izindi nazo ni nziza, ariko ziri agahebuzo kuko nizo zamurikirwaga umwami. Izi rero tutakurikije inyungu, izi ngizi ziruta inyambo, ziruta ziriya zindi. Ari uburanga, ari ukugenda neza, Ari ukuhamagarwa zikitaba. Inyambo zari inka nziza cyane kandi zamurikirwaga umwami. Niyo mpamvu n'uyu munsi tukizisigasiye, tuzikunda cyane. Kujya kuziraba bitandukanye no kureba zira zindi zisanzwe. Nguko uko izi nka ziteye. Wambwiyemo abantu batandukanye, abisi, umutahira. Muri abo bantu ninde wari ufite inshingano zo kwita inyambo? Byose byarebaga umutahira, kuko niwe wajyaga kuzimurika ubwami. Noneho umwisi nawe yabaga yarashyizweho n'umutahira, noneho umutahira nawe agashyiraho umurenzamase. Ubwo rero bararutanwa, uko barutanwa urumva ni batatu. Uwa mbere ni umutahira mukuru, uwa kabiri ni umwisi, umurenzamase niwe usa naho aherereye inyuma. Ubwo rero umutahira iyo yagiraga hari ikibazo cyabaga kibaye kitumvikana neza mu nka, niwe wagawaga. Naho umwisi w'amazina akagayirwa ibyo kutazivuga neza amazina nkuko bikwiye. Kwita izina inyambo, uretse uko zabyirutswaga ibwami, ubundi inyambo n'ubundi bayita nk'izindi, bayita yabyaye. Iravuka ikaba inyana, igakura, ikima, igihe cyagera ikabyara. Uwo munsi yabyaye niho bita izina. Hari abashinzwe kuzita amazina, ariko cyane cyane no kuzihamagara bakazitoza. Bayitoza yabyaye uwo munsi, nangwa se bayita izina yabyaye uwo munsi. Nta witi inyana, ahubwo igihe yabyaye uburiza ijyana n'izina ryayo, ikazarinda isaza. Rero izina ryayo rizi, wayihamagarika kwitaba, wavugiriza ikakumva, iba yararifashe. Kandi noneho ntabwo wayihamagara ari ishashi ngo kwitabe, kuko nta iba yitabira. Ariko iyo ugiye gushyiraho iyayo, ibishaka ifite imbabazi, ishaka inyana yayo, urayihamagara. Bityo wayakura kabiri gatatu, wajya uyihamagara ukamenya ko ugiye kuyiha iyayo, ikaritora ityo rero igakomeza. N'igihe izaba yatetse wayihamagara ikamenya rya zina ryayo. Nguko uko bita amazina y'inka. Uwari ubishinzwe ni umwisi w'amazina, niwe wari ubishinzwe akazita. Noneho umutahira mukuru akamubwira ati nujya kuzana inka zimurikwa uhere kuri iyi rugize rute, uhere kuri rugize rute, nk'iriya nka twahoze twakura, nk'iriya nka indangamirwa. Ubwo rero zikaba ifite n'izindi zigenzi zayo, ariko urumva ufite inshingano zo kubimenya ni umwisi w'amazina y'inka, akamurikira umutahira, umutahira akazibyukurutsa ibwami. Nguko uko byagendaga.